kidutera ma uhora turirimba tuvuga ibitangaza by'imirimo wakoze nicyo kidutera ma uhora tukuririmba tuvuga ibitangaza by'imirimo wakoze. Imana ibaha umugisha mwinshi. Reka tubumbure Bibiliya zacu dusome kubara 23 umurongo wa 19 kubara numva shaka sino kubishaka numva mbihatwa kubikora numva ngiye guhanura uyu mugoroba kandi Uwiteka yatugendereye muri riteraniro turi mu iteraniro Imana yicayemo turi mu iteraniro bwira mugenza ngo turi mu iteraniro Imana yicayemo. Kubara igice cya 23 umurongo wa 11 dushake duhere kwa 18 tugere 22 aca umugana hanura ati haguruka Baraki wumve ntegera ugutwi mwene Sipori Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora. Iyo ni point d'interrogation. Ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Dore nategetswe kubahesha umugisha nawe yawubahaye simbasha kuwukura. Ntibonye gukiranirwa ku bwoko bwa Yakobo ubugoryi ntibubonye ku Bisirayeli. Uwiteka Imana iri kumwe nabo n'umwami wabo bayivugiriza impundu. Imana bakuye muri Egiputa niyibajyana ifite amaboko nk'ay'imbogo. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Iby'Imana ikora ntawabirondora ngo birangize. Turashima Imana kubwa amashimwe yose avuzwe. Turashima Imana kubwa babashije kuboneka muri riteraniro rya kabiri kugira ngo tuze gusengana dusoza. Imana si umuntu. Naratangaye uyu ushimye ngira ngo ejo bundi sari kwakanga nari ndyamye nakwandikiye message mu gitondo nga saa 12 za mu gitondo ndakubwira ngo ngwino ngusengere mu rugo araza ngira ngo yasize n'ibyakora atabirangije nari ndi kubwirwa ngo hageze nguri ya mwana Sami n'umuremyi ibiriho byose byaremwe nayo. Umwanditsi w'Abakolosayi igice cya 1 n'umurongo wa 14 kumanuka kugera kuri 20 yarabivuze aravango kandi reka masome gato yatwirukanje pabasomere mwumva amagambo umuhanuzi yavuze wanditse urwandiko witwa Paulo Abakolosayi. Reka mvutuki yo ko numva nahiye wa aya Abakolosayi haleluya haleluya haleluya. Bakolosayi igice cya 1 n'umurongo wa 14 haravuga ngo niba ducunguje amaraso ye ngo tubone ko babarirwa ibyaha byacu. Imana itaboneka niwe mfura mu byaremwe byose 16 kuko muri warimo byose byaremewe ari byo mu ijuru cyangwa ari byo mu isi ibiboneka nibitaboneka intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremeye byose kandi ni nawe byaremewe. 17 yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe nta wundi tuvuga niwe wabanjirije byose niwe waremye byose niwe waremye amazi niwe wanditse imisozi niwe wadendeje ikirere ashyiramo ikirere ashyiraho amazi ahanika imisozi. Uwo ni umwami w'abami. Reka tumuzamurire amaboko arabikwiriye n'umwungeri mwiza. Niwe muremyi niwe ahanika imisozi ayishyira ukwayo afata amazi ashyira hasi aravuga ngo ntimuzarengaho ashyiraho imbago z'amazi aravuga ngo mujye mutera mutarengaho.
umuntu ugenda uture hakurya hari amazi ntazagusanga, ategeka amazi, ategeka imisozi, ategeka ikirere, ategeka ibintu byose, byose niwe muremyi. Vuga ngo niwe muremyi wa byose. Haleluya! Oh, haleluya! Imana yacu niyo muremyi wa byo. Niyo mpamvu Paulo yandika urwandiko rw'Abaroma igice cya 8 n'umurongo wa 31 yaravuze ngo mbuze icyo mvuga, mbuze icyo navuga. Niba Imana yacu iri mu ruhande rwacu, aduyi ninde? Aduyi ninde? Umubisha wacu ninde? Sikia, umubisha wacu ninde? Haleluya! Aya ndagira ngo nkubwire, akazu k'abazimu none karashya. Ako Satani yubatse iwawe karashya. Ako yubatse muri famiye yawe karashya. Akazu k'abadayimoni karagira ute? Karashya. Niba udashaka ko gashya, kereka niba Satani ari so wanyu. Arabandura Satani abereye se wabo, gashye cyangwa ntigashye. Imana ntigatwike. Satani ni so wanyu. Ndumva hari utuzu ngiye kurimbura uyu mugoroba. Ako kazu Satani yakubatseho, ako kazu Satani yakuzitiyemo, akakubwira ngo ntuzava, nzakwicira, nzakumenagurira, nawe ugiye kumumenagura mu izina ryande. Kandi arajyana n'akazu ke, arajyana n'utundu twe, arajyana n'ibye mu izina ryande. Haleluya! Ninyikirije avuga ngo amena. Umva, uburwayi si ubwawe. No. Ninde akubwiye ko indwara ari yawe? Mbabwira ikintu Imana itigeze irema ni indwara. Oya, zazanywe n'umwanzi. Nicyo gituma ahari kukurya hose urataha wakize. Oya, indwara ikurimo none urataha wakize. Kwa umuntu unyakira avuga ngo amena. Indwara nyirayajyane na. Mbabwira ikintu Imana itigeze irema ni ubukene. Mesiya w'isezerano ndabigira ndera, ubukene ntabwo ari Imana yaburemye. Ahubwo Satani yaravuze ati uyu muntu nanezerwa azaramya, niyeza agasarura agakomera azajya abijyana imbere y'Imana ashima Imana. Ndategura ubukene mbumuterekemo ahore yiganyira. Niyiganyira gushima bizahagarara, niyiganyira azagira intambara zo guhora mu maganya. Nicyo gituma nubwo bukene urimo si ubwawe. Reka nongere mbisubiremo, nubwo bukene bukuriho si ubwawe. Mbabaze, muri Edeni hari cyari kibuzemo? Nsubiza, muri Edeni mwumvisha hari envelope yo guhaha yabagayo? Envelope yo guhaha. Ariko mu izina rya Yesu abakristo bahahisha envelope ndabasengeye, mvumye envelope. Ndayivumye ku buzima bwabo. Envelope y'amakara ndayivumye, envelope y'ibishyimbo ndayivumye. Kimwe kigaragaza ko tubabaye nutumverope tw'amakara, tumverope tw'ibishyimbo by'amamininwa nabyo mutazi aho byatekewe. Umva, kimwe kigaragaza agahinda tugendana ni envelope z'intoryi n'inyanya z'ibimene. Muragira ngo n'ubushake bw'Imana? Ese mwabaye gute mwoka byaramwe ndabagira? Mwabaye izo envelope zawe n'ibishyimbo ngo na mituyu ni ya telefone, kandi nayo Imana igituvana kuri mituyu tukagura amakarita. Niba Imana yacu ari umuremyi, uyu mugoroba irarema. Ninde unyakira avuga ngo amen? Yigeze ibwira Abisirayeli abwira ngo ndarema ijuru rishya n'isi nshya, ibya kera ntibizibukwa, za envelope zizibagirana, udushashi tuzibagirana, utuntu two gutunda. Niko madam nkubaze, uyu mugore mureba wahoze avuga hano yaguze ibimene munsi kwa rya soko rya Kimironko by'inyanya. Ndi umukozi w'Imana, munsi umwe ndarakara njya ku musozi gusenga, ndavuga ngo ariko Mana ubu ngukorere ndahe banguriye ibiki. Nasangaga yaguze ibishyimbo byo mu ishashi, murabizi
birakanyagwa birakavuna umuheto birakapu birakanyagwa birakashasha ndarakara ndibaza ndi umukozi w'Imana mfite amavuta y'Imana ndi umuhanuzi w'Imana ndabwiriza imitima ikaruhuka ndavuga Imana abatabyara bakabyara ndavuga Imana abarwayi bagakira ndavuga Imana ibirema bigahaguruka none ndahe ninge ibishyimbo byo mwishaje what kubera iki ndijustifia ndisobanura imbere y'Imana ndayibwira ngo shingiye uko wangize shingiye icyo wangize shingiye ko munezeza envelope n'udushyimbo two mwishashi bayi kuva icyo gihe kugera none ndashimira Imana ko yahinduye amateka reka tuyikomera amashyi warangiza ukavuga ngo unyuzwe uti nishashi none hari ibintu musigaye mugura ngo by'amazi ntamenya ngashyiramo ngo ni salisa number 1 number 2 shitani yatwibeshyeho turi abantu bagomba guhindurirwa ubuzima kubera iki Imana yacu ni umuremyi apana wa kimwe wa byose ndabyibuka umunsi umwe nigeze mbwira abakristo banjye twari tugitangira dukennye cyane ndabwira ni nkunda imbuto ngakunda imbuto cyane nkumva shaka kurya imbuto kuko kera naraziryaga none umukristo arambwira ngo ariko pastor ngo nsengera ngiye ni ng'Imana ni ndabara nzazikugurira ndamuhazana ariko ngiye ubonye Imana itandabara nanjye nkazigurira kuki wumva ko ari wowe uzazingurira ngewe se nziguriye arasa arabingira arabwira ni oya ndisengera nawe ngusengere tuzazigurirane umva ntabwo uyu mugoroba bashaka ko igitangaza ujya kugisaba ahandi bakigushakireho iwawe haremwe igitangaza bagishakira iwawe niba ari ubuzima bwiza bushakira iwawe niba ari inama nzima bazishakira iwawe niba ari ukugaburira abantu babishakira iwawe niba ari ukwambika abantu babishakira iwawe niba ari ukuguza abantu babishakira iwawe Imana ibikorere wowe vuga ngo ngewe ninde unyikirije avuga ngo amen niko Imana yaguhaye amatwi urumva yitarasigaranye ubwo nshatse kuvuga ko Imana igira ute irumva niba tuvuze irabyumvisha nibyo twahereye mu gitondo yabyumvisha nagira ngo nkubwire ngo irumva pe Imana yacu irumva mubaze iyaguhaye amaso yarayimye irafite cyangwa ntiyafite ubwo bisobanura ngo iragira ute irareba apana kwerekwa irareba jambo rya gatatu iyaguhaye umunwa yarawimye iravuga nagira ngo igiye kuvugana natwe mugoroba Imana yawe yatangiye kuvugana nawe hari umuntu unyikirije avuga ngo amen iravuga Bwana asifiwe haleluya akanyuma nendaga kukubwira amaguru urayafite ufite amaguru wayahawe nandese hanyuma subwira iragenda uzi icyo nshaka kuguhanurira none iragera ku isoko y'ikibazo neza none Imana yacu igenda Imana itembera Imana igenda igasura buri wese kuko yo ibera hose icyarimwe no kubanga ikirenge cyayo gikandagira iwanjye no kwa Rubeni no kwa Samu ni wawe igikandagira hose icyarimwe ikandagira iwanjye irakandagira iwawe ikandagira mu kumuturanye irakandagira ni wawe ni Imana igenda izirebe vuga ngo izirebe ninde unyikirije avuga ngo amen abantu bose barasaza bagahuma iyo ntisaza ngo ihume abantu bose barwara rubaga impande bitewe n'imyaka ni Imana itarwara rubaga impande abantu barwara imitwe bakagenda imitwe ibarya Imana ntirwara umutwe
ntirwara, ntisaza, ntigira ibyago, ntigira ibibazo. Imana yacu ihora ari umusore. Murabona ukungana, niba ariko yaremye isi ingana niko ikingana. Ntisaza, za mbaraga yari ifite irema na n'uyu munsi nizifite. Yes, varangubwire, iyo ubwayo yarivuze iravuga ngo ndi arufa. Muzicyo bisobanura, niyo itangiriro ni nayo niherezo. Umva guhanurire rero muri riteraniro, iyo tangirira ikaba niherezo. Ibyawe ninde wavuze ngo byararangiye? Byarangijwe nande? Abagushyiriraho akadomo ni bande? Dore nta muntu waremwe n'Imana bashyiriraho akadomo. Bajye bavuga nibarangiza bashyireho virigiri, nibarangiza bavuge ngo biracya processing, biri progress, biracyakomeje, kuko ubikomeza aracyariho. Ibyawe biracyakomeje. Mwiriro muturanye ngo ibyawe biracyakomeje di, biracyakomeje, ninde avuze ko byarangiye? Ninde wabivuze? Mbonye abadogiteri bavuga ngo uzapfa, Imana ikavuga ngo uzabaho. Mbonye abadogiteri bavuga ngo we ntuzabyara, Imana ikarenga igatanga abana. Mbonye abantu bavuga ibyabo bingana n'ubwenge bwabo, hejuru y'ubwenge bwabo Imana ikavuga ibirenze ubwenge bw'abantu. Impamvu mbikubwira, naho ugeze ntibabyemeraga. Naho ugeze ntibabyemeraga pe. Ni ukuri pe, reka nkurahire, naho ugeze ntibabyemeraga. Mesi yabusezerano, naho ugeze ntibabyemeraga. Niko mbariza ngo ugeze we barabyemeraga kuzahagera? Barabyemeraga? Dore uko abantu bateye, wiga bavuga ko utaziga ngo urangize, warangiza ati ntazanabona akazi karabuze, ukakabona. Ejo ati nta mugabo wamukunda uriya afite amabinga. Ejo amabinga agavaho ukishakira umugabo, kuko barayarema. Ukwanga kuremera icyo udafite. Kandi mibutse ko umuntu uri mu mwuka wa shitani ntagira urukundo. Ntashobora no kwerekwa ibyiza. Yakerekwa ibyiza gute se Satani ari umwanzi w'ibyiza? Nicyo gituma umuntu udakunda Imana, udafite urukundo rw'Imana, ntashobora kubona abantu bazabona Imana. Ahora avuga ati ndabona basa n'abapfuye. Tidore uko bareba, tuzi ko batariho. Muriho, muzabaho, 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 muzabaho. Ninde wahaguruka agatera haleluya? Uko byagenda kose uzabaho. Uzabaho sha, uzabaho, uzabaho. Nongera mbisubiremo, uzabaho. Naho ugeze ntabwo abantu babyemeraga. Wanasifiwe. Ijambo rya kabiri, ndagira ngo nkubwire, iyo Imana itari yagaragara hari ibintu tujya twibaza. Kuko Satani hari imirimo akora, akaza akakuvangira. Iyo ufite ibyiza ajugunyamwe agafuki. Iyo Satani ajugunyemwe agafu muzi kiba, ajugunyemwe agafu, harakubwira ati noneho birananiranye. Wari wiringiye ko bizacamo, ntibinaniranye. Iyi business urabona Imana arayivuzeho, wabiretse akaminjiramo agafu mwikundanira n'umuntu. Ejo kureba kinshira, atabonye uko akureba, urabona bikirimo. Kuko shitani ashinzwe kutwicira iby'Imana iri gutegura. Noneho icyabashaka niki? Kukuhinyuza, akakubwira ngo Imana yawe iri. Ubu harya ngo yaravuze, muzijya kwica Eva, yaramaje ngo harya ngo Imana yaravuze ngo ntimukarye. Niko yavuze. Tireka nkubwire, yarababeye. Nimurya yarizi ko nimumara kurya muzamera murya. Kuko Imana ari ingome, yashakaga ko mutareba. Kuko icyo Satani ashinzwe ni uguhinyuza icyo Imana ivuga. Nicyo gituma ijwi rimaze iminsi iri guhinyuza. Ntabwo bisobanura ko Imana itavuganye nawe, ahubwo iryo jwi nirikubwira ngo wiringiye iki, ko nubundi uri mu bihe bitandukanye n'ibyo Imana yakubwiye. Dore rero cyaba ari kutubwira, cika intege, reka kujya gusenga, reka gushaka Imana, reka gukomanga. Kuko ijwi rihinyuza iby'Imana ni ijwi ry'umwanzi. Reka nongere ngasubiremo, ijwi rihinyuza iby'umwuka avuga ni ijwi ry'umwanzi. Kandi ribihinyuriza iki? Kugira ngo rigucogoze, ucogore, cogora,
ukabyina ugasanga mu rugo ibitero ni byose. Ariko Mana n'ukuntu nakubyiniye, Satani ari kuvuga ati uzongera ubyine, wajya ureka kubyina. Dore ikimenyetso, bamwe mwaretse gushima, ngiyo nashimye ngo abadayimoni mu rugo none nsanga bahagaze no mu kazi bagahagarara, sinzongera gushima. Kuko iyo nashimye nibwo ibibazo biza. Hanyuma Imana ikunda iki? Amashimwe. Wanze kuzajya ushima atari umugambi w'Imana, ni umugambi w'umwanzi. Dore rero ibanga nirimo, nshaka guhanura muri iyi minota. Imana ibampera umugisha. Hari umuntu ushaka kuvugana nawe uri kwibaza ngo ariko Mana ngo ubaho koko? Ububaho? Nukumeze ububaho? Ijambo rya kabiri, none se waba ubaho ibi bintu urabizi? Muzi ko hari abantu babibaza baryo, ubu buzima mbayemo urabuzi? Ubu nukumeze na runakomereye nabi, n'uyu murozi undoga, n'ukuntu bangubitisha inkuba, dore amaguru yanjye asigaye aribwa, hari ababyimba amaguru, hari ababyimba imigongo, hari abaribwa mu nda, hari abaribwa imitwe, hari abaryama bakaryamirwa n'ibintu runaka ntagiye kwirirwa asobanura. Ugasigara wibaza, Mana niba ubaho ibi urabizi? Ukubangira urabizi? Aka karengane ndengana urakazi? Narinje kugusubiza, irakazi. Ibyo ubamo, ibyo ucamo, irabizi. Dore ijambo rya gatatu, ibikoraho iki? Ubikozeho iki? Uzi impamvu ibikora itinze? Ni ukugira ngo nibikora bizamenyekana. Iyo ibikoze mbere ugira ngo ni amaboko yawe, ni amaboko ya bene wanyu, ni amaboko ya barunaka, ukirata ubwenge n'amaboko. Imana iratinda kugira ngo abanze bananirwe, bagerageze bananirwe. Umurozi nawe niba kuroga ategereze kupfa biburi, abakagutabaye bakananirwa. Dore rero iyo bananiwe Imana irahaguruka. Irahaguruka. Imana hari ikosa itakora, ntihaguruka mbere. Kubera iki idahaguruka mbere? Kugira ngo ikwigishe kumenya Imana iyo ariyo. Amen. Amen. Uzi impamvu ibintu byawe byari byaratinze? Yagiraga ngo nibikora abantu bazamenye ibikozi iyo ariyo. Utazirata mama, utazirata mama wanyu, ba mama wacu, utazirata ba data wacu, utazirata undi. Biravuga ngo uwirata wese yirate Uwiteka. Hari ikintu Imana igiye kugukorera kugira ngo ubone uko uyirata. Ufatira mu kiganza cya mwene se umubwire ngo hari ikintu Imana igiye kugukorera kugira ngo ubone uko uyirata. Iragikora. Hari abantu Imana igiye guhindurira ibyiciro. Va mu cyiciro ujye mu kindi, va mu cyiciro ujye mu kindi, va ku rwego ujye ku rundi. Ndakurahira hari urwego Imana igiye kuguterekaho. Nushaka unyumve, hari urwego, hari urwego, hari ikintu Imana igiye kugukorera. Icya mbere, Imana irashaka kugutabara muri uku kwezi. Muri uku kwezi harimo igitangaza cyawe. Uribaza ngo kiravahe? Niko benshi babibaza ngo none se Mana ngo kibi wavuze ngo koko ngo abahanuzi babihanuye bakabihuza ngo nibyo koko? None se Mana niba ari byo bizacaye? Ujya wibaza ngo bizacaye? Dore irembo riri iruhande rwawe. Ahantu Imana igiye guca uzasanga hari hahari. Hari aho uzajya ubata ariko se Mana ubu yuhaca kare. Hari umuntu Imana igiye gukoresha ku buzima bwawe wari waracecetse, ariko kuko ari igihe cy'Imana agiye kuvuga, kuko ari igihe cy'Imana agiye kugira ute kuvuga. Ijambo rya kabiri, hariho guhamagarwa ariko bivuye ku Uwiteka. Mbabaze, mwumvishe ijambo ryatambutse kare, biravuga ngo Farawo agira ute ararota. Habura uwasobanura iki?
mu gihugu ngo harimo abanyabwenge. Uru Rwanda rurimo abanyabwenge ndekine. Aha iwacu harimo abanyabwenge iwacu babahanga bize. Dufite abantu bize muri universite ya mbere muri Amerika barahari hano. Dufite abantu bize muri universite mu Bwongereza ya mbere barahari. Ariko Imana ntiyahera kuri bo, ireba ngo ufite password yari mu nzu y'imbohe. Umva ko Imana ipromotinga. Ufite igisubizo cy'umwami ari he? Mu nzu y'imbohe. Muzi gereza ikisobanura? Nabakuwe mu bantu kubera amakosa. Bivuga ngo leta ntikibemera. Ubundi imfungwa leta izambura ububasha. A, nta fungwa ifunganwa irangamuntu. B, wamburwa uburenganzira ku kintu icyo ari cyo cyose. C, utegetswe kurindwa kuva kuri toilette bakurinze kujyaho bakurinze bakakubi. Kandi niho hantu hambere hateye isoni n'ubwoba, wituma bakuhagaze hejuru ati itumasha uri umugabo n'ukuri kw'Imana n'ukuri kose ntabwo bajya aho cyane kandi ntabwo witonde amapinga bakuri ku maboko n'imbunda ituma hejuru. Urumva ko n'umuntu basuzuguritse, ariko Imana iramureba. Imana igira ute? Iramureba maze mwumvisha uburyo yavuyeyo ngo umwami habura n'umwe wasobanura inzozi, ngo haboneka umuntu umwe uvuga ngo mwami hariya hepfo ndakwibutsa ibyaha byanjye nari nakoze. Umunsi twafungwaga twasanzeyo umugabo wuzuye umwuka wera, wuzuye imbaraga z'Imana zitaba mu bantu, batanyuguza ibinyuguri, batazunguza ng'indagu. Reka mbabwire, abantu biruka inyuma y'indagu, ariko Imana ntiragura, iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Iyo ni Imana turi imbere yayo. Ngo umwami aravuga ngo nimuhute mujye kumuzana abahungu banjye. Barirukanga n'imodoka z'abajepe guruguru, barirukanga mvuduka bashyiramo. Hari ukuntu bagenda barabahungu ndabakunda sha, ariko Imana itarangiza umusirikare. Hari habuze gato nari ngiye kuko ubusevire ndabwanga. Muzandebe ngenda neza nkabo. Kera za record defense zajyaga zimbaza ngo ese uba mu iye bataliyani, nkabwira nti mba muri bataliyani ya 7. Nari nakizwa cyane. Bakabati genda sha uriwe sha, kandi bwahe habe no kuba kadogo. Ariko hari ukuntu niyaminiyaga, ariko mujye mwiyaminiya mwebwe mwabaye mu. Hari abantu usanga barashaje bagenda barunamye. Mwunama n'igihe kitari cyagera, hagarara. None ufite Imana, hagarara nk'ufite Imana. Jya uvuga nk'ufite Imana, jya ubwira abantu nk'ufite Imana. Jya uhagarara bwema musimama uhagarare uvuga nk'ufite Imana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngo baragenda ngo Yosefu bamuhubuza mu nzu y'imbohe. Mureke mbabwire amategeko ya gereza maze nkomeze iri jambo. Gereza iyo ugezemo hari ahantu bavuga ngo ifoto yawe iri muri systeme kuri imfungu. Ahantu hose waca batayicuritse ubugaragara. Ngewe ndi imbohe. Ibindi hari ibitabo Mageragere, habaye isibo, habaye umudugudu, habaye akagari muri Mageragere n'umurenge wa Mageragere. Iriya yitwa gereza ya Nyarugenge. Yes, ni umurenge wa Nyarugenge. Harimo procedure na process zikomeye ku buryo badashobora gusoma kuri butayi ngo utahe, ntibishoboka. Kugucurika no kugucuranura no kugucurika no kugucurika no kuzuza no kugira gute bifata nk'iminsi 2. Ariko Yosefu ngo bamuhubuzayo. Umviye bavuze guhubuzayo ni ukwirengagiza amategeko. Imana igiye gutabara yirengagiza amategeko yashyizweho n'ibintu n'isi. Donc Imana buryo igiye kugutabaramo hari amategeko ari bwirengagizwe, hari amategeko ari bwirengagizwe. Bwana asifiwe. Ngo bamuhubusamo, bamukubise mu modoka. Atari ko se ko mu njyana ati injira carana. Kandi barabahungu bene data ndabakunda nyine ntibavuga amagambo menshi. Carana. Okay, baragiye. Cyuko baragiye barareba bati nitumuhingura imbere y'umwami n'uru rusatsi. Imbere y'umwami bajyana umuntu usa neza, baramwogosha. Tondezi bakora umusatsi. Kwafe nziza nk'iyange. Ngewe kwiyogoshesha ndi wa mbere. Hari undi muntu mujyamo na wiyogoshesha ngange.
Ndawe dusa mubyihorere. Okay, baramugegennye neza bamugira neza. Barareba inzara zari zarakuze. Umva amasaro yariho icyo gihe bamuca inzara iz'amaguru n'iz'intoki. Baca mu giporoso. Bamugurira costume nziza cyane. Suite nziza ngiyange murayibona. Nduwa mbere kuri byose. Ngewe nzi no kujyanisha hari imikara gusa kuva hasi kugera hejuru. Iyo nambaye n'imyeru ni kuva hasi kugera hejuru. Nanjye ndigitangaza. Mba naciye mu giporoso. Korodoro hari hirya hari mu giporoso mbarangiyeyo. Hari umukobwa wacu nzamubabwira ikindi gihe. Baramutunganya bamuhingura imbere y'umwami. Umva yagiyemo sans dossier, avamo sa programme. Umva satani harantu yagushyize bigutunguye. Nikugomba no kuvamo bitunguranye. Hari kibazo winjiyemo bigutunguye. Nikugomba no kukivamo bitunguranye. Imana ni Imana izi uko wakigiyemo, ni nayo izi uko igiye kukikuvana. Umuntu unyikirije avuge ngo amena. Ati ni wewe witwa Yosefu? Ati wari muri gereza? Ati yego. Washobora gusobanura ibi? Ati Imana yo mu ijuru ni isobanura. Naho ngewe ndi umuntu. Toke nsobanurira. Umwami avuze inzozi, umuhungu arazisobanura. Uzi impamvu yazisobanuye neza? Niwe wari ufite password. Umva rero telefone navuzeho. Hari ahantu ugiye guhamagarwa ari wowe ufite password yaho. Hari umuntu unyakiriye di? Hari ahantu ugiye guhamagarirwa ari wowe ufite password yaho. Iyo bavuze password y'ikintu niwe ufite urufunguzo rwaho hantu. Uzikora agafunguzo wicaranye. Mbwirira mwene so uzikora agafunguzo wicaranye. Herega kadiguri kawe nagafunguzo. Herega ka perime kawe nagafunguzo. Mana yanjye. Ka perime kawe nagafunguzo. Ka diguri kawe ka diplome kawe nagafunguzo. Herega niyo bari diplome yo guteka. Nako nagafunguzo. Hari hoteli wajera da. Hari hoteli wajera nukuri. Mesi ya usezerano. Yewe hari akandi Imana yakwihereye kaba password. Uva ngubwire no kwerekwa gusa ni password. No kwerekwa gusa. No guhanura ngo mwumve uko ivuze ni password. Niri jambo soma ni password. Hari ahantu ugiye kuzahagarara. Uhagarare neza ugaragaza icyubahiro cy'Imana. Kandi ndumva telefone igiye kuguhamagara. Ndumva hari telefone igiye kuguhamagara. Nkorera muri kiganza cyo umuntu mubwire ngo hari telefone igiye kuguhamagara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niba ari umuntu wa mbere uzagira stock y'ibyo kurya ukagaburira abandi ni wowe. Niba ari umuntu uzambika bambaye ubusa imyenda ukajya uyibambika ni wowe. Umva niba ari umuntu uzacumbikira abashyitsi ni wowe. Kuko hari abantu bagiye guhabwa inzu yawe udakodesha. Hari umuntu ufite icyo cyifuzo avuga ngo amena. Harageze ngo uve mu cyiciro ushyirwe mu kindi. Amen. Haleluya. Uribaza ngo none se biravahe biracahe? Imana Bibiliya avuga ngo iyo ibihamagaye birita. Reka ibiguhamagarire. Reka ibiguhamagarire. Reka ibiguhamagarire. Reka ibiguhamagarire. Reka ibiguhamagarire. Reka ibiguhamagarire. Ariko duhamagara Imana ibiduhamagarire. Niko Yesaya bivuze 47 n'umurongo waho w'10. Aravuga ngo Uwiteka we uri gitangaza. Yaravuze ngo yewe iyo ibihamagaye. Ni igice cya 48 ngira ngo. Iyo ibihamagaye bigira ute? Bwana ati Yesaya 48. Ku murongo waho wa 11 haravuga ngo dore kubwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Nyumva Yakobo na Isiraheli nahamagaye ndiwe nduwa mbere kandi ndi w'imperuka. Kuboko kwanjye niko kwashyize urufatiro rw'isi, kuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru. Iyo mbihamagaye bitaba. Iyo mbihamagaye bitaba. Ndagira ngo Imana igiye kugira abantu igirira neza. Ikoreho ngo nanjye ndimo. Hari ikintu nakomeje kubwirwa mama.
ikorera mu bwoko bwayo ibundamye hagati muri bo. Iyo mbarebye mbabona mw'intare. Imana yawe ni intare. Igishushanyo cy'intare gisobanura iki? Gisobanura ubukana, inyamaswa y'inkazi. Imana yawe ni Imana igiye kurwana n'ababisha bawe. Imana yawe ni Imana igiye kurwana n'abakuroga. Imana yawe ni Imana igiye kurwana n'ibiguhagurukira. Imana yawe ni Imana igiye kurwana. Babaze, intare igira amahane. Nicyo gituma Balamu yaravuze ngo rero Imana ya Isiraheli ntibabonyemo gukiranirwa. Imana ya Isiraheli ntibabonyemo kuraguza. Ibagiye imbere ifite amaboko nk'ayiki, nk'ayimbogo. Imana yawe ni Imana igendana amaboko nk'ayiki, nk'ayimbogo. Dore ijambo sorezaho. Imana yawe yanga agasuzuguro. Mbwirira uwo muntu ngo Imana yanga agasuzuguro. Igiye kwanga agasuzuguro usuzugurwa. Ako gasuzuguro abanyamahanga abatarakebwe mu mitima bagusuzugura. Ako gasuzuguro kagiye guhagarara. Kagiye guhagarara. Kagomba guhagarara uyu mugoroba. Aka gasuzuguro Bibiliya avuga ngo duhaze cyane no gukobwa n'abaruhukira mu mahoro n'abatubwira ngawa Imana yabiri hehe. Muzi umugabo abikinishije umunsi umwe. Ariko uyu mwana ndi kubwirwa nta kibazo komeza. Uyu mwana ndi kubwirwa Imana imbwira. Ariko mutari kumwe ari hehe? Oya pana ku ishuri. Undi ashobora kuba atari ku ishuri uwo ndi kwerekwa. Ndavuga utari hano Kigali. Kayonza ari yarakora imirimo y'ibiki n'ibiki arimo akorayo. Akoze cyane naho nashakaga kumenya. Umwana uwo mwana Imana yambwiye ngo arinzwe kwibwa, yarangiza agafungwa mu buryo butunguranye. Imana irambwira ngo uwo mwana wawe iramurwaniriye kandi ntizemera ko Satani asoza imigambi ye. Ijambo rya kabiri igiye kumukuraho igisuzuguriro, igiye kumuha umugisha ku buryo azakubera umugisha. Reka dukomere Yesu amashyi menshi. Iyo usomye inkuru za Yesaya 36 hari inkuru z'uwitwa ngo ninde, ni umugabo bita Hezekiya wasuzuguwe n'umwami wa Ashuri. Aramubwira ngo Hezekiya we Imana yawe irihe? Ijambo nshaka gusorezaho, Imana igiye gusubiza bakubwira ngo Imana yawe irihe. Igiye kubasubiza. Igihe wasengeye n'iki wasenze, igihe wirukangiye n'iki wazanye, igihe wasengeye n'iki kidasanzwe cyabaye, Imana igiye kubasubiza. Imana igiye kugira ute? Kubasubiza. Ngo umwami wa Ashuri Senekarebu aravuga ngo yandikira Hezekiya, aramubwira ngo Hezekiya we nta mana yagukiza amaboko yanjye, nta mana yakurwanirira ngo ikunkize. Aravuga ngo azabarisha inkari abarishe n'amabyi. Mumbabarire amazirantoki. Arandika urwandiko aruha igisonga cyaravuga ngo genda ushyire Hezekiya ubwire n'abaturage bawo ubabwire ngo nta mana izabankiza. Ugende ubabwire ibyo nakoze, ubabwire iby'imbaraga zanjye, ubabwire ibyo nakoze, ubabwire ngo n'Imana ki yabankiza. Ngo maze arabandikira Hezekiya aricyo namukundiye, ngafata urwandiko ararusoma arangije arujyana mu rusengero. Ufite ikibazo wazanye hano mu nzu y'Imana ku gicaniro, Imana igiye kukireba, igiye kugisoma kandi iragitangaho igisubizo muri aya masengesho. Kuri uyu munsi, muri uyu mugoroba, hari igisubizo cy'ikibazo ufite, hari igisubizo cy'umuruho waruruye, hari igisubizo cy'agahinda umaranye igihe, hari igisubizo. Mbwirira mwene so ngo hari igisubizo cy'umutima wari wihebye, hari igisubizo cy'umutima wari wihebye. Ndumva hari igisubizo uhawe. Mumbwirire ngo urizeye. Agusubije ngo iki? Arizeye? Arizeye? Imana yanza agasuzuguro, usuzugurwa mu kazi. Imana yanza ko gasuzuguro ko mu baturanyi. Imana yanza agasuzuguro ko mu nshuti n'abavandimwe. Imana yanza agasuzuguro. Reka nongere mbisubiremo. Imana yanza agasuzuguro. Yanze iki? Agasuzuguro. Ariko umuntu uvuganye navuga ngo amena.
hari ikintu kigiye kubaho, reka ngitangaza. Ni ukubona abagusuzuguraga bagiye kugutinya. Kanongere mbisubiremo, abagusuzuguraga bagiye kugutinya. Uranyakira ivuge ngo amen. Bagomba kugutinya. Mbabaze, uri kumwe n'umugabo ukomeye utamutinya nindi? Imana yawe mugiye kugendana, mugiye kwicarana aho hantu, mugiye kurarana aho hantu. Irashaka gutinyisha abagutinyishaga, irashaka kugukiza izo ntambara urwanya igihe kirekire mu izina rya nde. Hari ibintu bibiri nshaka kuvugaho. Hezekiya uyu mvugaho muri Yesaya 35 yarahagarariye ubwoko bw'Imana bwizera. Umwashuri bita Senakeribu yarahagarariye ubwoko bw'Imana nako bwa Satani butizera. Hagiye kugaragara imbaraga z'Imana muri iki gihe. Umva ngorera mu kiganza mwene se umubwire ngo Imana igiye kugaragara. Imbere y'abagusuzugura igiye kugaragara. Imbere y'abatakwemera igiye kugaragara. Oya bimubwire ntabwo. Imbere y'abatumva igiye kubumvisha. Imbere y'abagusuzugura igiye kubemeza. Mu izina rya nde. Bani kumbera umugisha. Dore ibyatumye Imana ihaguruka. Ndashaka kubikubwiraho ni bitatu. Icya mbere ni ugusuzugura Imana ko nta kimazi. Imana yawe igiye kwanga gasuzugura usuzugurwa. Uzi ko ari igihe wigana n'abantu ukagira degree bakajya bayigusuzugurana. Uzi ko ari igihe uba mu bantu bakajya bagira ngo nta bwenge ugira. Iyo Imana itari yagutabara, abantu bagufata nk'igicucu, bagufata nk'utagira ubwenge, bagufata nk'umusazi, bagufata nka uri icyo ntazi nyine gutyo, bakavatiriya se n'icyo azimarira, n'icyo azigezaho, ameze nk'ivaze, ari nukurya gusa, nukubona arya akaryama, nta kigenda. Umva, hari igisubizo muri aya masengesho. Imana igiye guhindura ibintu mu kanya gato nkako kuhumbya. Nino nyakira avuga ngo amena. Bwana sifiwe. Haleluya. Ijambo rya kabiri, Imana umwami Senakeribu yaravuze ngo nta mbaraga ifite. Imana yacu ni nyantege nke. Ninde wabashutse? Ni inyembaraga, ni inyembaraga we, iyisezeranyira sohoza. Murakoze cyane. Ijambo rya gatatu ari naryo nsorejeho. Imana yawe ntiri bwemere gusuzugurirwa mu ruhame. Oya. Iyo byageze mu ruhame irahagarara. Nongere mbisubiremo, Imana yawe ntiri bwemere gusuzugurikira mu ruhame. Hari ikibazo cyageze ahantu ubona cyenda kugera mu ruhame, igiye kugutabara. Hari icyo uri kureba cyakomanze cyakujyana mu ruhame rw'abantu ugaseba, igiye guhaguruka. Imana mu ruhame rw'abantu ntijya yemera gukorwa n'iki n'isoni. Imana ikurinde kujya mu ruhame rw'abantu ngo Imana yawe isuzugurwe.